Dany, tugusanze mu rugo hano, mu rugo iwawe, birumvikana i Remera. Ngo kuki wahisemo kuba i Remera? Nararebye mbona karitsiye nyinshi abakinnyi bakunda kubamo i Nyamirambo. Simakunda haba hari akavuyo. Ndavuga reka ndebe karitsiye ituje abe ariyo niberamo. Nkunda kubaho ntuje nyine, ahantu hatuje cyane. Remera hano kuri Godiyari by'umwihariko, uhamaze nk'igihe kingana gute? Godiyari ku cyapa cyaho hari umanutse ku ruhande, mpamaze kuva najya muri polisi. Nabaye Kicukiro gatoya nk'amezi 2, mpita mbona kuza Godiyari. Hanyuma Dany, muri rusange, mbere ko tunatangira ikiganiro, banza utwibwire twumva. Dany Usengimana yatsinze bibiri, yatsinze bitatu. Ujya ugira n'umwihariko burya iyo watsinze utsinda bibiri cyangwa bitatu, banza ariwe mukinnyi ufite ama hat-trick cyangwa ama doublé menshi mu Rwanda. Dany Usengimana twumvishe mu myaka itarenze nk'ine cyangwa itatu ishize mu mupira w'amaguru ku rwego rwo hejuru hano mu Rwanda. Dany ni muntu ki? Yakuze gute? Yakinnye umupira kuva ryari? Avuka mu muryango umeze gute? Banza utwibwire muri makeya. Dany Usengimana ni umukinnyi mu cyiciro cya mbere, mfitemo saison ebyiri. Iyi ni iya gatatu. Natangiye nyina i Remera mu bana baho kwa Murinyo nyakwigendera Jean Paul, nkina muri catégorie zigera kuri eshatu, hari izo bitaga za minime, pupille na cadet. Mvamo nkina muri Gasabo iriya yo mu cya kabiri. Nakinyemo umwaka, ariko nawo wari ukunyuramo, ntabwo nakinaga. Nza kujya gukora test muri SEC. Aho muri bibiri wari muri bibiri na kangahe, bitewe n'imyaka ko itaraba myinshi cyane ku buryo cyo wayibagirwa? Ntabwo iraba myinshi. Muri SEC nakinyemo 2013. 2013 mvamo njya mu Isonga. Muri SEC nakinyemo amezi 6 angana na saison, no mu Isonga naho nkinamo amezi 6 angana na saison iri mu cya mbere. Navuyemo imanutse, nza muri polisi, naho nasinyemo imyaka 2. Umwenda wukina ushize urarangira. Umwaka nanitwayemo neza cyane. Uyu ni uwa kabiri natangiye. Dany Usengimana, à part yo kuba utwibwiye mu mupira w'amaguru, mu nzira waciyemo kugeza magingo aya ngaya, ubundi ufite imyaka ingahe? Uvukika mu muryango w'abana bangahe? Dany Usengimana noneho na mbere y'uko akina umupira, yabanza akatwibwira nawe. Mvuka mu muryango turi munini, turi abana barindwi. Uri Nyandwi? Oya, njyewe ndi uwa kane. Munsi yanjye hari batatu. Mufite abakobwa ni bangahe? Abakobwa ni babiri. N'abahungu batanu? Eh, ni Wowe batanu. uwa kane? Mu bahungu njyewe ndi uwa gatatu. Wavutse ryari? Navutse mu 1996. Ubwo ni ukuvuga ngo ufite imyaka 20, hafi 21 nayo. Mu kwa gatatu nibwo nzuzuza 21. Noneho byashoboka ko no mu kipe y'igihugu afite imyaka 20 washoboraga guhamagara? Narengejeho amezi. Warengejeho amezi. Ubwo ni mu kwezi kwa kangahe? Njye navutse mu kwa gatatu, ubwo urumva kuva mu kwa gatatu turi mu kwa 11, harenzeho menshi. Wavukiye hehe? Wakuriye hehe muri rusange? Njyewe navukiye Kimisagara, hariya munsi y'isoko, iruhande rw'iriya primaire ya Gitega. Nyuma yaho ndahava tujya kuba Kabeza. Kabeza nahabaye igihe kinini, n'ubu ngubu mu rugo niho baba. Nahavuye nza hano kwibana. Hanyuma Dany Usengimana, watubwiye ahantu inzira waciyemo n'amakipe waciyemo. Ubundi wakuze uri umwataka, ukina kuri attaque. Abana benshi usanga position n'imyanya bakinagamo bakiri batoya siyo bari bisanzemo muri ku rwego ruri professionnel. Ngiye njya kwa Murinyo bwa mbere, nakinaga mu izamu. Sibyo nakubwira? Ubwo ndabyibuka nganira na Olivier Kwizera, nawe yambwiye ko yatangiye noneho wari umwataka. None yisanze mu izamu, wowe watangiye uri Njye umuzamu. Natangiye ndi umuzamu. Nicyo Naho- gihagararo cyawe. Nkinaho ariko mbona biri aho, ariko nkumva ko nabishobora. Ahantu nagiye kwiga mu wa mbere segonderi, nize i Ruri muri APEMA mu karere ka Gakenke. Nasanze ari abazamu nyine babiri kandi bakomeye. Uvuga ati ntabwo Umwe yiga mu wa kane, undi yiga mu wa gatanu. Mbona kugira ngo nzakine bikomeye, ibikoresho nari mfite by'abazamu ndabibika. Wari waravanye kwa Murinyi? Oya, ni ibyanjye nari nariguriye. Ndabibika, mfata godiyo gusa nkajya ntira jezi, ntangira gukina imbere gutyo. Ngarutse no kwa Murinyo, ngaruka narahinduye kubera icyo kigo nigagaho nasanze abazamu bandushaga. Turuka Moyizi Gakenke imyaka 3 yose. Supérieur? Supérieur nayize Kabuga muri APR. Ni naho warangije, ariko warangije umwaka ushize? Naho narangirije. Okay, urateganya kongera amashuri? Mbirimo, nshaka kujya hano kuri RTUC hano hafi Sonatube. Urumva ushaka kwiga iki? Ntabwo Nyuma yo ndayi kwiga comptabilité muri RTC, comptabilité muri secondaire, urashaka Nzajyayo gukomeza mbanze gukora ndebe amafaranga? Oya. Nzajyayo mbanze ndebe amafakulite ahari mbone kwiga. Aha, hanyuma Dani, wari ukitubwira muri rusange uburyo ki wakuze, watangiye uri umuzamu, wisanga uri umwataka. Ariko muri wowe ukiri mutoya warebaga imipira, ndabyumva. Ufite abakinnyi wareberagaho mu Rwanda, wareberagaho hanze niba byaragushobokeraga. Wakuze wumva ushaka kuzaba nk'uwuhe mukinnyi? Njyewe ntabwo narebye umupira kera. Match ya mbere, kubera mu rugo ntabwo ibintu by'umupira babikundaga, no gukina kwabaga ari ukwiba. Kuri primaire nkajyaho ngatinda, ubwo natinda bikaba ibibazo. Match ya mbere njye narebye yo mu Bwongereza cyangwa yo ku mugabane w'Uburayi, 2008. 2008. Zirige finale ya Chelsea na Man U. Ya Chelsea na Man U. Niyo Nabwo match ya mbere niyo wicaye match narebye, nabwo kuyireba nuko yaciye kuri TVR, nkicara mu rugo nkayireba. Mvuga ndimo ndafana Cristiano kuko ariwe narinzi. Nuko niyo match ya mbere narebye. Ari nanjye njye nari ndi kuyifana mu rugo njyenyine. Abandi bose bafana Ndabyibuka, abandi bose bafana Chelsea. Ubatwara igikombe. N'ubu ngubu Ndakibatwara. niyo gifana se Manchester? N'ubu ngubu niyo mfana. Na Cristiano? Muri Real naramukurikiye. Waramukurikiye. Ubu ntabwo ukunda Messi? Aya nyine Messi ni umukinnyi w'umuhanga, ariko Cristiano niwe nzamo cyane. Iyo match niyo yatumye ufana Manchester? Ni iyo ngiyo, kuko niyo ya mbere narebye. Mbonye utwaye igikombe nyine nyifata nyifana gutyo. Mu Rwanda se? Mu Rwanda aho nafanaga Rayon. Ufanaga Rayon kuva ukiri muto, wayifaniye ni iki cyateye nk'impamvu nk'ebyiri zatumye ufana Rayon? Muzehe yarayifanaga, yajyaga ajyayo cyane ariko tutajyana. Bigatuma nawe uyifana. Nkumva rero ihora inatsinda, najya nko ku muhanda rimwe na rimwe nahuraga na cliché zayo igiye ifunika nyine, nkakigura, nabaga ngifite mu cyumba. Ibyo byatumye mfana rero. N'ubu ngubu ariko uracyayifana nubwo utayikina? Ubu ngubu ni ikipe nziza, ndayikunda, ariko ntabwo byo gufana Ubu mfana wajemo Polisi. Muri professionnel. Ubu mfana Polisi. Ufana Polisi. Abakinnyi bose nuko bajya batangira, ariko ejo bundi nka Rayon Sport ikuguze se niba wahita uvuga ati n'ubundi ngeze mu ikipe namye ndota kuzakina cyangwa nakundaga kuva kera? Rero si uko ntayikinira, ntayikinira kuko nuko nakuze wenda numva ntakina umupira, ariko numvaga ndamutse mukinnyi nakina muri Rayon. Ubu numva ko hakiri amahirwe y'uko inzozi zawe Oya, amahirwe aracyahari. Menshi cyane. Amahirwe aracyahari. Ese ubundi ubu ngubu kuva aho umenyekaniye buriya ntabwo irakomanga nko ku muryango? Aha ntabwo byabura. Ntabwo byabura, ariko haracyari imyaka myinshi yo gukina, ariko numva no mu nzozi zanjye numva nzayikinamo. Kuruta izindi nka APR cyangwa se n'izindi mu Rwanda cyangwa izindi? Oya, si ukuvuga ko zinshatse ntajyamo, najyamo nkakina, ariko nyine Rayon iyi Sports. Saison ni iya kabiri, kandi wenda hari n'abakinnyi dukinana bakinnye saison zirenga 10. Njye rero nkurikije muri saison wenda nzakina ntazi umubare, ariko numva. Ngomba kuzagira nka saison nk'ebyiri nzayikinamo. Rayon Sport. Hanyuma Dani, mbwira wowe, wakwigeze ukomoza kuba warakuze wumva utazakina umupira, ubu wakuze wumva ushaka kuzakina? Oya, si uko ntumvaga ko nza cyangwa ntaba umukinnyi. Njyewe ukuntu nakinaga cyangwa n'ukuntu mu rugo nabaga meze, mbona kujya gukina wapi, bitanabarimo. Numvaga ku giti cyanjye nabyifuzaga, ariko nkabona nta nzira byacamo. Ni icyo ngicyo cyatumaga rero numva. Ukumva se nibura wowe, à part yo mu football, ukumva ni iki kindi? Ntacyo, njye nakundaga umupira, ahubwo nuko numvaga nta nzira byacamo ngo nzabe umukinnyi. Kuko wabonaga nta muntu n'umwe ukumotiva. Ariko se usibye ibyo ngibyo, ni kuva ryari noneho watangiye kumva ko umupira wawukina by'umwuga, ukanakubeshaho nk'uko ukubeshejeho uyu munsi? Umunsi wa mbere numvishe nako nakina umupira, ni umunsi wa mbere nahamagaye mu ikipe y'igihugu ndi muri SEC ntanakina. Ni match imwe nakinnye, Constantine nibwo bwa mbere yari akigera mu Rwanda. Yayije. Ndumva ni nayo match ya mbere yarebye twakinnye. Twari turi muri SEC, twakinnye na Polisi muri 1/4 cy'igikombe cy'amahoro. Icyo gihe yadutsinze 4-3. Wari ufite amateka? Natsinzemo igitego. Niyo match ya mbere urebye nari mbanjemo muri SEC.